ndana busigiti na niri ya gahunda ya 9 na 12 years basic education ndayisigiti cyane kuko ni kimwe mu byatumye nibura uru Rwanda rugira umubare w'abana benshi bagiye mu ishuri bakiga ariko se ari hari igiki kuko icyo nyine dushaka twese muri uyu mwanya ni ireme ry'uburezi icyambere dufite abana bagize ibibazo bikomeye cyagihe duhindura ururimi rwo kwigiramo ntabwo ushaka kubyuka mu gitondo ngo uvuge ngo ndahinduye mvanye muri uru rurimi nshyize muri uru ibyo bigenda step by step kuko wavuga utabo mu mwaka wa mbere turatangirana bikazamuka bityo none se twari dufite abarimu benshi cyane n'uyu munsi turacyabafite bigisha primaire bigisha secondaire batazi icyongereza na busape abajya kukiga muri vacances ngo bazanye ababakoceye ururimi baruhuguwemo ururimi wahuguwemo rwigishamwe umuntu koko koko tuvugishije muri kaminuza babwiye ngo ururimi utari busekemo utari butukemo utari bufilosofemo ngo rwigishamo ibyo birasaba ubwenge bungana gute kugira ngo ubyumve kweri rwose twashoboraga guhindura muri administration tugahindura ahantu hose ko mu ishuri bikagenda bari abazanaga ngo nabakoci babandi barimu bakaza bakigisha abana kuva mu mwaka wa mbere akagenda zamuka gutyo gutyo ariko kuvuga gusa gutyo mu gitondo ngo urabyutse kuva umwana uri mu wa mbere uri mu wa gatandatu uri mu wa gatatu secondaire uri mu wa ngo bose bagiye guhindura bige mu cyongereza baracyigishwa munande kwa barimu batari bakizi rwose nabusa na gato n'uyu munsi ko tukibafite batakizi kandi nabo ntibari bwemere yuko batakizi no badatakaza akazi ntabwo ashaka gutakaza akazi ke so ukareba ukavuga uti none se ubu umuntu aravuge ireme ry'uburezi ahera kuki ndagurundi rugero rworoshye reka dufate iriya kaminuza y'igitwe bafite laboratory muri ntuza yabo y'ubuganga na University y'u Rwanda ntiyifite tayifite ministre n'amakanya azaze tujyaneyo ariko nibo bafungiye ngo ntibinjize mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri birirwa bahimba umuyobozi wahekeje mundi yaravuze ngo ibibazo birimo nibanga naravuze nariko umuntu abura umuntu numwe wamubaza ngo ibanga mu bibazo nirihe none se kwa byita ibanga tuzabikosora dute bagiye basobanura neza bakareka kubeshya natubwire Dr. Muvunyi natubwire icyaho ri universite y'igitwe ariko areke gukomeza abeshya acanga abantu ngo ibibazo birimo namabanga ngo ibigize bite ubu yarayifunze hamaze imyaka ibiri nta munyeshuri numwe winjira muri faculty ya medicine kandi abarimu bahembwa badakora kandi bitaro byose bakozemo stage bakozemo internship byo mu majyepfo yewe nivuganiye nabo pose barakubwira batahubwo yaba barangizaga tukabafata ariko heke iyo nyine kicara i Kigali ikavuga ngo ibibazo birimo namabanga amabanga yahe amabanga hagati yande nande ikiza nuko ayo mabanga naye atubwire natwe tuyamenye none se namabanga ye na kaminuza kuki ikibazo yewe mfite kuki nta muntu uribaza impamvu umuyobozi icara akavuga ngo ikibazo kiri hariya nibanga kandi afite inshingano yo gutanga amakuru gusa afite n'inshingano yo gushaka ibisubizo bikosora ibibazo bihari amaze kubigira ibanga azatanga ibisubizo ate buriya ni scandal muri sector education nkibaza ngo minister yicaye hariya yumva ko yibitse wiki ikiza buriya nuko mama y'imakere ariho muri transparency buriya yumvise ibanga ahita yumva wenda na ruswa buriya anese niba ruswa itarimo byiswa ibanga kubera iki narabyumvise nanjye ibyo banga araribikira muri iyo kaminuza y'igitwe nabyo biri mu burezi nyine ni heka ibyo banga araribikira nde reba babatumye kushaka abarimu abarimu barabazana bavuye za Nigeria kugira ngo batakoresha bo muri kaminuza y'u Rwanda bazana bo muri Nigeria bazana bo i Uganda bahembwe imishahara hejuru bababuza kwakira abana bo mu wa mbere no mu wa kabiri kugira ngo abandi babashe gukoresha laboratoire ariko bababujije baranababwiye kuzana abarimu baravuga ngo ntimubirukane ariko mu bahembe badakora ubu bahemba barimu hashize imyaka ibiri bahemba abarimu bavuga ko bahombye miliyari imwe n'igice none uwo ni umuntu ku giti cye no kubibara biroroshye ni ikibazo ibyo nibyerekana akantu kamwe urwo ni urugero wenda umuntu azi n'ahandi hanze kubereka ko muri system ya education
rwose hari ikibazo gikomeye ngira ngo nyakubaha perezida wa Repubulika ubwe ni ukwiye kugihagurukira kuko abandi bose urabona ko baragitinya harimo ibinyoma byinshi barabeshya nibigaragarira buri wese bakabibeshya ushinzwe kuba yabaza uwundi inshingano ntaza mubaza ngira ngo baratinya na hagati yawo ibyo birabareba oya si no gutinya nababona ndo guhishira ndabitewe no guhishira na cyane cyane ariko biterwa nibyo basangira nanone wasanga sinamenye kibiba urebye harimo nka ruswa ushobora gusanga wenda ari bande bafite kibiba tera cyo nagihamiriza ha ko ari kibi kubanyarwanda no kungaruka zintuza birasaba nuko nyakubaha perezida wa Repubulika abyinjiramo wenyine kugira ngo abashe kubyinjiramo na birasaba ko warubimubwira ngira ngo nicyo abanyarwanda dukwiye gutekereza iki kibazo turakigeza kuri nyakubaha perezida wa Repubulika dute kuko niwe wenyine nizeye wenyine Imakire ati iki kibazo kiragera kuri nyakubaha perezida wa Repubulika gite cyangwa se muzabigenza mute kugira ngo kimugereho ngira ngo ubu n'uburyo bumwe